Yesu ashimwe. Shalom shalom. Shalom mu mutima wawe, shalom mu bugingo bwawe. Ndagusuhuje ahantu hose uherereye. Reka nkubwire ngo shalom. Reka dusome Zaburi 143 murongo wa 10 kugera ku wa 11. Zaburi 143 murongo wa 10 kugera ku wa 11. Haravuga ngo unyigishe gukora ibyo ushaka kuko ari wowe Mana yanjye. Umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu cy'ikibaya. Uwiteka unzure kubw'izina ryawe, ukure umutima wanjye mu mubabaro kubwo gukiranuka kwawe. Amen. Unyigishe gukora ibyo ushaka kuko ari wowe Mana yanjye. Umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu cy'ikibaya. Uwiteka unzure kubw'izina ryawe, ukure umutima wanjye mu mubabaro kubwo gukiranuka kwawe. Reka tubwire Imana y'amagambo yose tugiye gusenga. Reka twiyuhagize amaraso ya Yesu kandi dushimire Imana kubw'uyu munsi iduhaye. Hanyuma dusengere muri iri jambo. Kristo Yesu ushimwe, tuguhaye icyubahiro. Hereza Imana icyubahiro ahantu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubwo kubaho ni Imana ibiduhesheje, ni Kristo Yesu tubikesha. Yesu urakoze. Mwuka wera urakoze kudusubiza mu mwuka tugahumeka ku buntu. Haleluya. Singizwa Mwami Imana, singizwa Uwiteka Mana nkuru, singizwa Uwiteka Mana ikomeye, singizwa Uwiteka Mana irema, Mana yaturemye ukaduha ubuzima, ukacyuba ukitubeshejeho. Singizwa Yesu, we wadupfiriye. Singizwa Mwuka Wera w'Imana, we mufasha mwiza. Singizwa butatu bwera, Imana imwe, Imana iriho, Imana izahoraho ibihe n'ibihe, Imana idasimburwa, Imana itatwitiranya amazina, Imana yuzuye urukundo rwinshi dukunda. Turagushimiye Mana, uhimbazwe uyu mwanya. Muri iki gitondo ni wubahwe, muri iki gitondo ni wamamare, urindiho kandi uzahora witeka ryose. Turagushimira urukundo rwawe, turagushimira ko twemerewe kuvugira mu isi y'ababaho ni ubuntu, guhagarara mu isi y'ababaho ni ubuntu, kurebera mu isi y'ababaho ni ubuntu. Urakoze Mwami. Ndasenze uyu mwanya ngo uganze, ndasenze ngo utegeke. Ntabarijya bw'izina rye rihabwa icyubahiro. Uwiteka we niwe Mana yonyine, nta yindi Mana iriho uretse wowe Mana. Maraso yawe Yesu turayakunda, ni amaraso meza, ni amaraso agenda mu ijwi rivuga rituvugira, ni amaraso asobanura abo turi bo, ni amaraso atwuhagira ibyaha bikatuvaho. N'ubundi turayiyuhagije muri uyu mwanya, tuyuhagije amazina yacu niyozwe, tuyuhagije imibiri yacu niyozwe, tuyuhagije ingingo zacu nizozwe. Yesu, Yesu, imitima yacu yozwe. Mwami, ikintu cyose cyari cyatwanduje cy'icyaha nikivemo, icyari cyatwanduje mu mibiri yacu, mu mwuka wacu gihanagurwemo, gisorwemo. Imibiri yacu ibe purifiye, imibiri yacu itunganywe, mwuka wacu ube purifiye, utunganywe rwose. Amazina yacu abe purifiye, atunganywe rwose. Haleluya, haleluya. Urakoze Mwami. Uwiteka duhagaze imbere yawe, Mwami utwigishe. Turakubwiye ngo uyu munsi duhagaze mu buntu bw'amaraso yawe, utwigishe kubw'ubuntu gukora ibyo ushaka Mwami, utwigishe gukora ibyo ushaka. Imitima yacu yigishe gutekereza uko ushaka, amaboko yacu yigishe gukora uko ushaka, ubwenge bwacu bwigishe gutekereza uko ushaka, gukora uko ushaka, kuyoboka inzira ushaka. Haleluya. Ibirenge byacu bihagarike mu nzira ushaka uyu munsi. Haleluya. Mana data wa twese, ubuntu bwawe kuko ari wowe Mana. Umwuka wawe mwiza utuyobore mu gihugu cy'ikibaya. Mwuka Wera w'Imana, tugusize imbere. Yobora intambwe zacu, yobora ubuzima bwacu, yobora amazina yacu, yobora amateka yacu. Hari aho twari turi mu nzira z'ibizigu, hari aho twari turi mu bihanamanga, hari aho twari turi ku misozi itariyo, hari aho twari tuyobeye. Yesu, Yesu,
mu myobo, mu Yesu ahatariho, mu bitare, ku misozi itari, mu bihugu bitari byo. Yesu, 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 umwuka wawe, mwuka wera, tuyobore, yobora intambwe zacu mu gihugu cy'ikibaya, yobora intambwe zacu mu gihugu cy'ibyishimo, mu kibaya aho tugera tugashira inyota, mu kibaya aho tugera tugakora bikemera, mu kibaya aho tugera tukaririmbiza amashimwe, mu kibaya aho tugera tukavuza impundu, mu kibaya aho tugera no umuruho n'umucoko no kuzamuka ubutayu bikarangira, mu kibaya aho tugera tukagira ibyiringiro, mu kibaya aho tugera tukakuramburira amaboko tunezerewe, mu kibaya aho tugera tukishima kubw'uyu munsi mwami. Ibirenge byacu mu buntu bw'igorogota niho duhagaze. Mu izina rya Yesu ubiyobora hakwiriye, ubiyobora aho ushaka, iyo turi bujye, iyo turi bukore, uyobora imikorere yacu mu nzira nzima. Haleluya. Turinde inzira z'ibizigu, turinde inzira zitari zo, aho twari twarayobeye utuvandeyo, ibyo twari twarayobeyemo ubidukuremo mu izina rya Yesu. Mwuka wera w'ubuntu, mwuka mwiza w'Imana, mwuka wo mu ijuru, mwuka ubera hose cyarimwe, umwuka ushoboye, umwuka w'umufasha twahawe, mwuka wera. Haleluya. Uwiteka unzure kubw'izina ryawe, utuzure. Mwuka wera wazuye Yesu mu bapfuye, utuzure. Uwiteka utuzure, uzura amazina yacu, uzura ubuzima bwacu. Ngo Uwiteka unzure kubw'izina ryawe, uzura imibereho yacu, uzura ibyiringiro muri twe, uzura uzure guseka, uzura imibiri ibe mizima, uzura ibyari byarapfuye bisubirana ubuzima. Ongera utuzure mwami, uzura ibyishimo mu bana bawe, utuzure iki gitondo, utuzure turahagarara, utuzure turakomera, utuzure mwami mu izina rya Yesu. Utuzure Yesu kubw'uyu munsi, tuzuke, ibyacu bizuke, imiryango yacu izuke, bavandimwe bacu bazuke, ejo hazaza hacu hazuke, minsi yacu yo kubaho izuke, ihagarare, isubire kuba uko wayiremye mu izina rya Yesu, ko wayiduhaye mu izina rya Yesu, kandi irindwe. Utuzure, utuzurire imirimo y'amaboko yacu, utuzurire amaproje, utuzurire gahunda zacu, utuzure aho twari dupfiriye, utuzure Yesu, utuzure, utuzure, utuzure aho twari tubabariye, utuzure Yesu, utuzure, utuzure muri buri domene y'ubuzima bwacu, mu mwuka utuzure, mu rugendo rw'agakiza utuzure Yesu, mu rugendo rwo gukorera Imana utuzure, utuzure hafi na kure, utuzure mwami. Gukura umutima wanjye mu mubabaro bwo gukiranuka kwawe. Hari bitubabaje mwami kubera ubuzima uburyo bumwe n'ubundi, hari abafite ibigeragezo bibababaje, hari abandi bananiwe kubera umubabaro, hari abafite abababaje. Hari kuri Imana turwanirira, turwanirire Yesu, ibyari umubabaro birangire, turwanire mwuka wera w'Imana, ibyari umubabaro bimareho, turwanire mwuka wera w'Imana, ibyari imibabaro duhoze, turwanire mwuka wera w'Imana, ibyari agahinda bishire, turwanire mwuka wera w'Imana, ibyari intimba birangire, turwanire mwuka wera w'Imana, ibyaro kwiheba bibeho, turwanirire mwuka wera w'Imana. Yo, haleluya, haleluya, haleluya. Tumara umubabaro, utumara umubabaro, utumara umubabaro. Ikintu cyose cyari kitubabaje Yesu gikemure, niwe gisubizo cy'ibibazo byacu. Haza kwifuza kwacu mwami, haza kwifuza kwacu, haza kwifuza kwacu uyu mwanya, haza kwifuza kwa buri wese. Ni wowe Yesu uzana ibyishimo ukadusetsa, ni wowe Yesu uturemeye uyu munsi ngo tuwunezererwemo, uduhiba imibabaro yacu yirangize, utunezeze mu izina rya Yesu. Abari bafite intimba ubanezeze, bari bagendanye mu kababaro k'igihe kirekire ubanezeze. Mwami ndagushimiye, buri wese cyagusaba ngo anezerwe, akababaro ke karangire. Mwami, mwami ukimuhe, ubiduhe mwami, udusetse. Oh haleluya, udushimishe. Oh mubyeyi mwiza, mwuka wera mu mbuto zawo habamo n'ibyishimo, ubiduhe, ukemure cyari gitumye tugira agahinda n'umubabaro, utunezeze. Urakoze Yesu, ndagushimiye mwami Imana.
ndagushimiye mukiza mwiza, ndagushimiye mugaba w'ingabo zo mu ijuru, ndagushimiye Yesu, Yesu, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe, Yesu shimwe. Haleluya, shimwa Yesu, himbazwa Yesu, amamara Yesu, niwubahwe Yesu. Urakoze mwami Imana, ntacyo tugushinja mwami, urakoze Kristo. Uyu munsi turawuguhaye, buri saha y'uyu munsi utuzure, ugenda utuzurira ibyacu n'abacu. Buri saha y'uyu munsi ugenda utwigisha ibyiza, ibyo ushima ushaka. Mwuka wera utuyobore mu nzira zizima, intambwe zacu turaziguhaye uzitegeke, ibitekerezo byacu turabiguhaye, imirimo y'amaboko yacu turayiguhaye. Uduhe kugenda dukiranuka, utwishimire data. Urakoze mubyeyi. Amen, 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 amen. Shalom, umunsi mwiza. Mwari kumwe nanjye Mama Ebenezer.